hano turi kuri Justice 3 Sisters radio yacu na televiziyo mukunda cyane rero turabiyegereje abakunzi ba Justice 3 Sisters mukomeze mukore like comment share na subscribe yanyu irakenewe rero twabazaniye kandi umuvuga umutumirwa wacu hano mwiza wa musore muzi wa duha ikiganiro cy'ubushuze atubwira hejuru y'amateka y'abanyamurenge rero twamuzanya no kuri kamera yacu kandi kugira ngo yongere kandi atubwire aho yasigiriye mwene data ushobora gukomeza ikiganiro tubwire uko abanyamurenge bazamutse misozi noneho bava hariya hasi muri za plane urakoze ubwo wabanza ukibwira rero abadukikiranye bose abakunzi ba Justice 3 Sisters. Okay, murakoze cyane. Tashaka kwivuga kandi nta kibazo. Nje kumazina nitwa Mbana na Yujanti Ngoma nziza Rudahirwa. Abantu umusita. Ya nkuko bushize nyine twari kumwe kandi kuri no site yacu. Twavuze igihe abanyamurenge binjiriye mu caje kwa Kongo igihe bahagereye bagira muri kiriya kibaya cya Rusizi cyangwa se Plaine de Ruzizi. Nono kuri intambwe ya none tugiye kuvuga uburyo bavuye mu kibaya cya Rusizi barazamuka ara mu bituza ndetse bararenga no mu misozi miremire baramenengana muri kiriya kirere cyose kuri ubu dukuyemo. Impamvu nyinshi zishobora kuba zaratumye bava mu kibaya barenga ni nyinshi cyane cyane icyabiteye n'amashuza yavumbuwe mu rubuga mu 1830 yavumbuwe n'umugabo wita Ngoni Bizoza waje kuvamo nyine irangabo y'abazoza niwe wavumbuye ayo mashuza bwa mbere nyuma y'ivumburwa ryayo nibwo abantu batangiye kurenga mu gituza bava mu kibaya cya Rusize barazamuka kubera yuko bari babonye umuroba umuroba mbega uhari amashuza habonekaga n'umuroba w'inka kubuye inka zabo zabonaga umuroba mu buryo bworoshye bituma bazamuka bava mu kibaya ndetse n'ibigwara byahabaga byari byinshi bituma noneho bazamuka begera mu gituza batu bushuhe bwa Plaine de Ruzizi cyangwa se kibaya cya Rusizi barazamuka bararenga mu gituza kubera babonye umuroba niho bahereyeho baramenengana bamwe binjira mu bibogobogo binjira bibogobogo abandi baramena baruka indondo yose barinjira za migunda bakomeza kumenengana kiriya kirere cyose ariko impamvu yabiteye cyane nk'izo ni nyuma y'ivumburwa ry'amashuza yavumbuwe na Bizoza mu 1830 ndumva tumaze kubabwira impamvu nyamukuru zatumye tuva hariya turazamuka icyo gihe Kongo yari tarabaho urumva cyari ni ikintu cyaje kwitwa Kongo nicyo gihe twarenze muri ya misozi miremire ya turashobora kubaza akabazo hariya ikintu wagiye usubiraho kivuga ngo mu gituza kivuga ngo mashuza kivuga ngo imuhira muhira se habaga imuhira uko bigenze gute bavuye he ni hatari imuhira cyangwa amashuza hari ababikurikira wenda bashobora kuba batazi amashuza cyangwa icyo. Okay, murakoze ya iyo tuvuga ngo mu gituza nuva ngo twababwiye ibyo abanyamurenge baje bava mu caje ku Rwanda niko nabyo nabyita bameninga nabambuka mu caje kwa Kongo icyo gihe bambuka bahishikiye mu kibaya cya Rusizi. Noneho iyo ugereranije hari mu kibaya cya Rusizi niko hasi iyo uzamuka kandi uzamuka mu misozi miremire y'iwacu hari ugereranije ubutararenga mu misozi miremire hagereranwa no mu gituza nk'umuntu urebye uvuye ku maguru azamuka agera mu gituza hamukabona kurenga ku mutwe rero hari mu gituza hari nko hagati bari batararenga mu misozi miremire kandi bari bavuye mu kibaya cya Rusizi bigatuma wageranye no mu gituza ni iryo zina ni nkaho ikomora iyo komora zina naho bituruka nao context y'umuhiriho hari ya muri kiriya gituza nyine cyangwa se hari imuhira bahabaye igihe kirekire ava yuko binjira bamenengana muri tura turere tundi twose tw'indondo zabibogobogo inka zabagira za ndondo ziri azabijombo ziheka
noneho bakaza bagaruka ino mu gituza akaba ariho haba nk'imuhira nari nkazikabiriye ni muri ayo ma context abantu bagiye bakomora ayo mazi naho amashuza nk'uko bivuze amashuza ni namazi y'umuriro abira togota niho havamo muroba muri zo nzuzi nibyo bavoma bacukuragamo imiroba izo nzuzi rero zabagamwe amashuza ngo namazi bayita n'umuntu ngo ni mayamoto mu Kiswahili niho hava n'umuroba nibyo byaheraga bavuga ngo amashuza namazi atogota amazi afite umuriro naho babikura cyane ya none se ubabarenze ruguru mu misozi bambere imiryango yagiyirenga mbere urashobora kuyitubwira no kwa mama yagiye akora bagiye batwara muco hagati za mibunda za minembwe by'indondo ni gute bagiye barenga mu cyiciro ushobora kubizi nabyo ko tuganiriza okay ya urebye abantu bose ava yuko bagera mu turere dutandukanye tw'imisozi miremire abanyamurenge batuyemo kuri ubu bahere hari imuhira za gituza hari ya nyine imurenge niho bagiye bava abamenenga n'abinjira bibogobogo abamenenga n'abinjira indondo yose abo bamenenganye bavuye mu bibogobogo ni nabo baje kuvamo abantu bagiye minembwe naho bakomeje indondo yose nabo baje kuvamo abantu bagiye mindundo mu bantu bamenenganye kiriya cyabogobogo bwa mbere cyane cyane mutambara ni umugabo w'abanyabyinshi ngo ni muhashya umugabo w'abanyabyinshi wabakaba hakurikiye undi mugabo w'abasita ngo ni gaheka nawe aramenengana kiriya cyabogobogo nyuma yaje gukurikirwa n'umutware rutambwe nawe w'abasita baragenda kiriya cyabogobogo cyose baragitura ni nawe waje kugitegeka naho muhashywe yiberaga za mutambara abandi bagenda babasanga uruja n'uruza noneho ni nabo bagiye baheraho bahava baja za minembwe bakarenga bakamenengana bakinjira za minembwe naho izi za ndondo bamwe bashyizemo barayitura abandi baramenengana barinjira muri mibunda siritu ingabo ya chef muhinde babahondogo nibo binjiye za mibunda barayitura bwa mbere barayimenengana kugeza kuri ubu n'abandi bose bagiye cyane basa nk'abakurikiye abo ngabo nayo ikindondo cyose cyabanje guturwa n'ibiraro by'abungeri hafi ku banyamurenge ku bwinshi bakibamwo imyaka myinshi ava yuko abantu bakibere hano mu gituza bagiye bakurikira inka nyuma ariko imyaka ihaye igihe kirekire ya none se hari ijambo nzanumva bavuga ngo muhire ngo baravuze ngo barirukana abanyarwanda ngo muhire nawe aravuga ngo umubembe aravuga ngo ese na muhire nawe baramwirukana ngo byari byavuye kuki okay ya nkuko ubivuze muhire niwe mu bantu bamenye mibunda bwa mbere ico gihe amaze kwimena ababembe baje bava muri kiriya cyitumbu giheka baraza basanga muhire mu camibunda bamaze kumusangayo arabakira abahuturo baratura none igihe cyamurere kigeze muhire barava ngo birukana abanyarwanda bose ubwo n'ababembe babivugaga noneho umugabo w'ababembe ngo ni munyaga wari umwe mukuru w'umusaza ubarimo arababaza ati se ko mpamvu ngo mwirukana abanyarwanda etse nabamuhire ni abanyarwanda arababwira ati ni abanyarwanda nabo arababwira ati no nimba mpamva ko muhire nawe ari umunyarwanda ati ibyo ni ibinyoma muhire baduhaye ubuturo tugatura kugeza kuri uyu munsi none nawe abaye umunyarwanda twaraje tumusanga ahita ababwira ati politike iri mikingo ati politike ni ibinyoma ntabwo yumvisha ukuntu bashobora kwirukana muhire kandi ari we abahaye ubuturo none bari kumwita umunyarwanda arababwira ati rero kubera muri kurenganya abantu intambara ntizashira murimo murarenganya abantu kubera mubarenganya mubahura ubutaka bwabo ntambara izatwara igihe kirekire nuko byagenze murakoze none se za bibogobogo ubwo bahitiraga iki ububembe mu bibogobogo okay urebye amazina yose muri kariya karere k'iwacu k'imisozi miremire cyane nohere n'ikibaya cya Rusize ni amazina yagiye yitwa n'abanyamurenge ishaka gusobanura kuko aribo bantu bahageze bwa mbere bakahita n'amazina bita imisozi n'inzuzi zihari na karaka y'ibogobogo
izina rya yibogobogo ripiriye mu banyamurenge tugomba kwita ni bibogobogo kubera yuko ari twebwe twakageze mu bwambere tubagataha abandi baje badusanga abandi andi mu kwese tubana kare akarere ka yibogobogo wenda sinshobora guhamya neza ariko hari ibintu nzi ngo yitaye utubogobogo mu kinyamurenge wenda dushobora kuba ariho wenda bakomora iryo zina kuko n'amazina yose bitaga hari ibyo bashingiragaho swati nk'ibintu bihera bihaba cyangwa bihiganje ibyo byose ariko ureba neza na karere iryo zina n'abanyamurenge barihise naho kwita ibubembiho na karere kaje kuzamwa ababembe benshi baratura ku byinshi izina ryabo riragagara kubera abembe benshi abantu bagenda bita ngo ni ibubembe kubera ubwinshi bw'ababembe bahari cyangwa inkira za bupfurero ruramba oro na mazi na ahantu abanyamurenge bagize bwa mbere baranahita amazina ariko kubera ubwinshi bw'abantu bahagaze bahita mu bibendi bipfurera ariko normalement mu mvugo nyayo tugomba kwita mu bibogobogo urambo ibupfurera no yeah murakoze none harakabazo k'amatsiko twashaka kubaza ku buryo kiyibonyamurenge baginganje Okay, impamvu zabajanye nganji nganji situ rumenge niwe wagiyeyo bwa mbere niwe wagiyeyo wamenye kiriya gihugu naho ari byo atumvikanye n'abakoloni bashaka kumufunga hanyuma baza kumujyana inganji niyo yagiye niyo wagezeyo bwa mbere agezeyo abandi baramukurikira ubyinshi kuko yasanze ari igifite igihamba kandi urazi ko bamujyanye ari kumufunga se ni nk'imwabo kumufunga no kumwangaza byatumye bamujyanayo ntabwo bwaruva ngo ni ukundi kwakunda ngo aje kuba nsike mu gihugu wenyine bituma amaze kubona uburi bw'inka kuko ubizi ubwoko bwacu ni ubuntu bwashaka cyane uburi bw'inka muri cya gihe cyane ndetse no kuri ubu baracyabikunda bituma abandi bamusanga kubera ko hari uburi ashitseyo anababera n'umutware kugeza igihe nyine baje bahunga kandi intambara bahunze intambara giheke yihe ntambara okay intambara bahunze ni igihe cya murere barongera baragaruka muri iki kirere kino misozi yunamira mu kibaya cya Rusizi kandi hari giheke cyo cyo gihe okay na madai murere urabona yatangiye mu 1964 kugeza yagirangira mu 1967 yari irimo iragenda ishira ya murakoze cyane gentil imana ibahe umugisha mwinshi cyane ubwo abakunzi ba Just Three Sisters dukomeje kandi tubabwira ngo mukande subscribe mukore comment na share ubundi kandi televiziyo yanyu na radio zanyu dukomeje kuzaza tugende tubazanira ibiganiro byiza cyane rero uyu musore azakomeza kuko ni umunyamateka arayazi cyane kandi azakomeza tugeza ibiganiro byiza byiza bijyanye n'iby'abanyamurenge rero murakoze abakunzi ba Just Three Sisters tubasezeyeho tubabwira ngo cyawu mujyame ahajyana murakoze ya murakoze ya yeah.